Bahati arari ntabwo yapfuye. Ya Imana ishimwe rero kwa gihari ndyango byifuzo bya benshi kwa rukumva yuko atagihari ariko kuba wenda gihari kandi ahomeye ku mwuka wazima nabyo twabishimira cyane kuba gihari ntabwo mwabeshye usibye kwa kundi ko umwanzi burya icyo aba yifuza ko n'umuzima apfa kandi aho ari muzima bivuze ngo nk'uko mwarimo bivuze ntabwo bigeze bari abagabo bajya ku rugamba icyo cyo rwose mwakivuze nk'ukuri ntabwo bigeze bajya ku rugamba ubwo ni nka kwa kundi ndayegiza umuntu yageze ku gihe bikarangira ariko nk'uko mwarimo bivuze ntabwo ni Michael wari bivuze fande batarahari mu minsi icumi azaba ari mu kazi kimwe cyo uriya ariko mureke mbabaze mwese na abantu nibura auditoire ize ibyiyumvire rwose abantu bari ahanga mu byumva niba umuntu ashobora kuza agafata umuntu bita nkankunda nkanjye kaza akavuga ngo nkunda ibi bintu byamubayeho ijana ku ijana urumva byamubayeho kandi mu by'ukuri ntibyambayeho hanyuma noneho nkaza nkitangira ubuhamya ati ndahari nta n'icyo nigeze mba ubwo uwo muntu iyo yumvise hari ikindi kintu gishobora kuba cyabaye iruhande cyangwa se nuko gukomereka ugashyiraho ibikabyo byinshi cyane urumva kandi nk'uko mu bijabo yari abivuze ntabwo wagiye hariya uwo ari wese ntabwo ari mu gipasiteri oya n'ibindi byaba ariko koze igakomeza urumva koze yakomeza irahari ntaho yagiye izakomeza none se ko batigera bavuga bariya bashira baruhinda batigo banyase abo bose ko batabavuga urumva ntibigera bavuga ahubwo bakavuga abantu babiri byabaye kandi ikindi cyongeyeho bariya ntabwo niba ari abantu bajya ku rugamba bariya ntabwo bajya ku rugamba sibyo ni nayo mpamvu nkubwiye ngo bakomeretse wapfuye n'uwakomeretse ntabwo bari ku rugamba bahanganye nabo baje bakomerekeye mu baturage abantu byumvikane neza ya nuko rwose bareke kwikirigita ngo baseke nta gikuba cyabaye umva nta n'icyabaye cyose urugero bajye bareba nibura batabizi bazarebe 94 ukuntu byagenze gute uwari uyoboye ingabo yaragiye arapfa amaze gupfa urugamba rurakomeza bari imbere igihugu kandi kuba bari barasubiye inyuma ntabwo byari buze ko urugamba rwarangiye cyangwa ba givinze apu yari pura sitarategike y'intambara n'aba ngaba rero abantu nimwumve ko hari igihe twese kubabwira ngo gusubira inyuma kwabo ntabwo bivuze gutsinda zero two ways hanyuma murakoze ku ijambo ukuri nkunda tubwiye neza n'abandi mwari mwarangije kuvuga nk'amabijabo nawe genzo mu by'ukuri mwari mwatinze kuza ahangaha kugira ngo mumanure ibisukari by'abantu bamwe bari bagize ibisukari ariko ikintu gihari ni uko nta gikuba cyacitse cyane kubera ko ni akazi bitangiye akazi kagomba gukorwa kandi kugira ngo igihugu kibeho ni uko hari ifumbire igomba kuboneka muri cya gihugu nta gihugu kiza kiboneka kitaviriwemo amaraso ntibishoboka kandi amaraso nta handi azava ni muri twe ni muri bakuru bacu barumuna bacu ba data bashiki bacu niho amaraso azava kugira ngo igihugu kiboneke rero iyo abanzi bacu bari ko bishima hejuru y'abantu ari igihe twe duhita tugira intege nkeya tukumva ko birangiye kubera ko bariya banzi bacu bari kwishima aba micombere ibyo baba bari ko bandika hariya uyu nyiringoma ibyo bavuga mu by'ukuri ni byinshi narebye nabonye abaza muhire ngo se ngo n'uyu nguyu nawe ngo aracyahari ngo tubwire ngo buri shobora kuba gihari nko kwibaza iyo ideoloji yo kwishimira impfu z'abandi
nukuri ngaho nawibaze karandikira muhire utari kuri space utamusuje utagize uti karaja kumubaza umuntu ifoto y'umuntu zari ifoto ziwe zibiri ariko imwe yicaye n'ahandi ahagaze akayizana akayihuza n'indi ndango n'inkiyo muri 90 nakangahe akazizana zose akazihuza yarangiza akabaza mvuga ngo n'ibyifuzo bafite ibo bifuza ko abantu bose byobabaho hari ikinyamakuru nakurikiye numva bavuzemo update bariko batanga baravuga ngo bari abagabo batewe kiriya gisasu ntabwo ari bo bari bateganyije kugitera bariko bavuga ko kiongozi mukuru ashobora kuba yari hariya muri kare ya gace ashobora kuba yari yasuye abaturage muri kare ya gace none baza kumenya amakuru nyuma baza birukanka baje gukora iryo bara bihurirana n'uko iwe yagiye hasigaye bari abandi ariko nabo nzi uko hariho bamwe bazima n'abandi bakomeretse uko nyine abandi bakomeza babivuga ibinyoma zaba abanzi no gukomeza tubigaragaza bo kuba twafushije uriya muyobozi birani bisanzwe nyine mu rugamba bibaho kandi urugamba ni shose bisobanuye ariko iyo witegereje ukareba nyine guverinoma ya Kongo na koalisiyo yose uko imeze abayakusanyije bose yakuye hirya no hino ku isi ingabo z'ibihugu bitandukanye iyo mitwe yose yafashe amayimayi n'abandi yarunze hariya abarundi utuvuga nk'ibihugu bitari munsi ya bitandatu wenda nashobora kuba nibeshe navuze aho bikeya tukongera tukabona abari abacancuro bandi nyine bava hirya no hino mu bihugu bitandukanye nta hantu na hamwe barakora M23 ngo bayisubize inyuma byibuze kilometero kimwe ubwo biba bigaragaza ukuntu M23 ihagaze ni igisirikare kimeze neza gihagaze neza njyewe ndimo kubwira abantu ntigisege ati ni igifu impamvu ari igifu kuba ufite igisirikare nka kiriya c'abakongomani 100% bameze kuriya bakomeye kuriya ntibari ni ukuvuga ngo Kongo cyangwa se n'ubuyobozi buhari ntiburamenya imbaraga kiriya gihugu gifite n'abantu gifite b'indwanyi b'inkoramutima bakomeye ni ukuvuga ngo ufashe nka M23 ukagira special force ya Kongo kiriya gihugu twese twotaha tugatengamana tukabaho neza kandi tukabana mu mahoro ariko ubwo bwenge ntabwo bafite umutima nyine wabaye umwijima wabaye umutima w'ibipfu kandi bazabyicuza igihe kirekire noneho ugasesengura ukareba ibyo bihugu byose bifite ekonomi nziza bikomeye bifite ubushobozi bwose imyaka ibiri bahangana na M23 ukuntu yatangiye ari abantu bakeya hanyuma ikaba yarabashije gukora biriya bikorwa ifite amateritwari angana kuriya ariko bakaba batarayisubiza inyuma n'umunsi n'umwe aho noneho urebye ni intambara igihe bayimazemo igihe kingana gute bayimazemo imyaka ibiri irenga aho iyo myaka ibiri kuba bishe umuyobozi umwe mu bakamandazi M23 cyangwa se kuba koalisiyo none se mu myaka iyo myaka yose nuvuga ngo iyo myaka yose bari warananiwe no kuba bafaulu kuri misheni yabo imwe so biriya kuba byabaye biriya ni ibisanzwe ariko kandi nje navuga ko M23 ifite ubunararibonye bukomeye kuba n'ubundi yarakomeje kurinda abakamandazi bose muri buriya buryo n'amadrone ari hariya ubona ko ni igisirikare cy'umwuga kandi cyiza gikomeye iyi ra leta ije kugira ubwenge yari kubagira abasirikare b'umwuga bakiriya gihugu kiriya gihugu kikaba igihugu kizima nta n'ikindi gihugu cyo ku isi cyo gihangara aho noneho rero wareba n'ibitero uko bimeze bari mu gutera M23 bakayitera ahantu hose hatandukanye ariko ikaba ibasubiza inyuma nayo ikongera igasubira mu maeneo yabo headquarters yabo ikaba ari hongera gukambika kuko bigaragara ko itarahabwa oda nyine yo gukomeza ngo ikomeze ifate ibice byinshi ariko ubundi baba babikoze sinzi nimba mwumvise ikiganiro ejo yakoze nani wiri ngoma yaravuze ati rwose ibiriya ntagasu n'ubwenge bukeya
kwitwaza drone nkiriya ngo ugiye kurasa abasivile ugiye kurasa ahantu hari abasivile ukatagetinga umuyobozi wagiye gusura abaturage bira nikikwereka ko nubundi niho niho basigaraye honyine ari kurebye hasi ku butaka nta nani nta mbaraga bafite zo kuba iyo baza kuzigira babarirukanye M23 barayikwe byibuze no muduce tumwe yafashe cyangwa simisozi imwe ifite none byo ibyo byose babikusanya ugasanga muzu kuri ukarebize ko arishye yose iri muri gouvernement baraniwe kuba tsinsuraho bari nubona nutwo tudrone basigariyeho kandi drone buriya nabo ko barazishakira umuti navuga ko ubu ngubu ni nkabwo basa n'abakoze nk'igikorwa bumva ko bakoze igikorwa gikomeye ko bahitanye uriya muyobozi ariko ubona ko mu by'ukuri buriya M23 nayo iraza gushaka igisubizo cya zera drone mu bundi buryo bwose bushoboka kuko n'abahanga byo turabyizera ko baraze kuzishakira umuti so noneho rero wakomeza ureba ugasanga leta nta kindi yokora nibiriya nyine nibiriya no gukomeza nyine bakora kantu akari basanga induru yavuze yageze gute ariko abarwanasha kabaye mu 23 na koalisho yose bahagaze neza kandi abantu bahumure biriya bibaho mu buzima nibisanzwe gusa ya leta izaregreta rwose ntabwo kiran intambara zayikoze so ni iyo niko mvuga kuko ntibyakagombye kuba byaranageze naha ngaha bigeze leta ikusanya amafaranga isi yose ihamagara ibihugu byose ku isi ngo baze barwane kandi nabyo amakuru nakomeje ndeba nco kumbura hirya no hino bigaragara ko n'ubundi leta ifite ubwoba ku butaka byo rwose ifite ubwoba n'impamvu yafashe iranzira cyane yo mu kirere ari witagetinga cyane ariko hasi ho barasa n'abananiwe turakomeza tuganira ngaha n'abandi bafata ijambo ya urakoze cyane GP wivuga ngo no hasi barasa n'abananiwe